Nimureke twitegure neza kuko vuba twenda kwimugwa igihe cyo kubaha no kwisi kirashize nimuhe neza imitima yanyu yo matane na kirisito gakondo nziza twateguriwe nawe nimaze gutungana reka twongere tubasuhuze mwese baduteze amatwi mu kiganiro cyacu ibihe tugezemo tubashimiye ko mukomeje kubana natwe ni ikiganiro mugezwaho na bene si w'abagorozi bakora umurimo w'ivugurura n'ubugorozi tubahaye ikaze muri aka kanya njye tugiye kubana nkaba nitwa Niyobyiringiro Ernest mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi turaganira ijambo ritubwira ngo menya ko turi mu gihe cy'urubanza muri iyi si bijya bibaho ko abantu bahura n'ibibazo bitandukanye bakabigirana n'abavandimwe bakabigirana n'imishinga runaka bakabigirana n'amakoperative ibyo kugira ngo bikemuke bikanyura mu byo bita urubanza ariko mbere y'uko urubanza rujyamo hari ubwo abantu bumvikana ubwabo bakaba bagira icyo bageraho uyu rubanza ntirubi iyo umwe yumva undi ntabwo urubanza rukorwa ahubwo buri wese agera ku cyiza akigezeho kandi mu buryo bwiza rero uru rubanza rw'Imana narwo ruzabaho kuko niba mu isi imanza zikorwa kuko abantu batumviye amategeko ntabwo mu by'Imana aribyo byakandagirwa ngo hazabure kubaho urubanza ahubwo uru rubanza bikunde bitebuke byange bikunde uru rubanza narwo ruzabaho rero niyo mpamvu wowe mwene data na mushiki wacu udukurikiye birashoboka ko waba uzi ko ubuzima bwawe bwaremwe n'Imana kandi bukaba burinzwe nayo noneho ongeraho ko kubaho kwawe kutazarangirira mu gupfa no guhambwa ibyo dukwiriye kubimenya ntabwo ubuzima bwacu buzarangirira mu gupfa no guhambwa gusa ngo ubwo buzima bwe burangiye ahubwo nyuma yaho hari umunsi w'Uwiteka ubwo abantu bazazuka rero umunsi umwe ibyo wakoze kuva ubayeho ibyo watekereje ibyo wagambiriye ibyo wavuze n'ibyo utakoze wari ubishinzwe bizakwinjiza mu rukiko rw'Imana ahari igitabo cy'amategeko harimo iby'Imana yavuze umushinjacyaha azaba ari umutima wawe dukwiriye kubimenya ko igihe cyose ibyo twirengagiza ibyo dukora ibyo tuvuga ibyo turya uko twifata mu rubanza rw'Imana bizaza rero dukwiriye kubimenya tukamenya ngo burya niba urubanza rw'Imana ruriho hari dukwiriye hari uko dukwiriye kuba hari icyo dukwiriye gukora kugira ngo noneho urwo rubanza rw'Imana natwe tuzabashe kurutsinda niyo mpamvu iyo usomye mu gitabo cy'Abaheburayo mu gice cyaho cya 9:27 baravuze ngo kandi nk'uko abantu bagenewe gupfa rimwe nyuma yaho hakaza urubanza abantu iyo bamaze gupfa nk'uko ijambo ry'Imana ritubwiye ngo nyuma yaho hazaza urubanza iyo wongeye gusoma hepfo ku murongo waho wa 28 ngo ni nako Kristo amaze gutambwa rimwe ngo yishyireho ibyaha bya benshi azabone ku bwa kabiri atazanywe no gutambira ibyaha abonekere abamutegereza kubazanira agakiza ikizaba kizanye Kristo no kuzanira agakiza abantu ariko bivuze ngo niba abantu bakeneye kuzahabwa agakiza nuko hari ibyo bagomba kuba barakoze hari uko bagomba kuba bari ibyo bitubahirijwe n'agakiza ntabwo kaboneka niyo mpamvu dukwiriye kwiga neza iby'urubanza rw'Imana tukamenya ngo abatumvira Imana bazagirwaho n'urubanza rero birakwiriye kugira ngo umuntu wari we wese nawe yumve yuko ari inshingano ye agomba kubaho kugira ngo nawe urubanza rwere kuzamufata iyo dusomye mu gitabo bise tragedie des siècles page 533 baravuze ngo iyi ngingo igomba gushishikaza buri wese
kuko urubanza rutangiye hashize igihe. Kuri bamwe, ibyabo byamaze gusuzumwa, abemewe n'abasanzwe, ibyabo ntibizasubirwaho. Iyo urubanza rw'Imana rurangiye ku muntu, ntabwo ibyo byongera gusubirwaho. Ngo zahereye mu basinziriye zizaza no mu bariho. None twakwibaza ngo mbese urubanza rusuzuma iki? Mu mitekerereze ya muntu nk'uko twabisomye, mu migambi, mu byerekezo, mu bikorwa, mu magambo, hari ibyo urubanza rw'Imana rusuzuma. Reka duhere ku kagingo k'ibyo umuntu yavuze, amagambo y'umuntu, ibyo nabyo birasuzumwa mu rubanza rw'Imana. Iyo dusomye muri Matayo 12 umurongo wa 36 kugeza 37, baravuze ngo kandi ndababwira yuko ijambo ry'impfabusa ryose abantu bavuga bazaribazwa ku munsi w'amateka. Amagambo yawe niyo azagutsindishiriza kandi n'amagambo yawe niyo azagutsindisha. Dukwiriye kumenya ko ibyo tuvuga, ibyo tushyira hanze, ibyo dusohora mu kanwa kacu, ngo nibyo bizadutsindisha ku munsi w'amateka. Rero niyo mpamvu benshi mu biganiro, mu nama batanga, mu binego bagira, mu bugambanyi, mu magambo abishye, bajya bihumuriza bagira bati nta bandi babizi, nta wabimbajije, nta uzabibona kuko mu gihe runaka nabivugaga hari umuntu runaka wenda niwe ubizi wenyine, ariko ujye umenya ngo mu rubanza rw'Imana ibyo bintu zayobazwa, kuba nta bandi babizi, nta babikubajije, byaba bitazwi n'inshuti zawe cyangwa se abo muvukana, ujye umenya ngo ariko ibyo uzayibazwa mu rubanza. Rero haraho abantu biha umutekano udakwiriye. Niba Imana yashyizeho ugutwi, ntizabura kumva. Iyaremye ijisho, ntizabura kureba. Ihanisha amahanga ibihano, ntizabura kuguhana. Si yo yigisha abantu ubwenge se, ubwo se yabura te kumenya ibyo umuntu atekereza n'ibyo avuga? Niyo mpamvu yisomye mu gitabo cya Zaburi 97 uhereye ku murongo wa 9 kugeza 11, baravuze ngo Uwiteka azi ibyo abantu bibwira ko ari iby'ubusa gusa. Burya Uwiteka azi ibyo twibwira ko ari iby'ubusa gusa niba abantu tutomatanye n'Imana. Niyo mpamvu mu rukiko rw'Imana byose birandikwa, bikazasubirwamo ingingo ku ngingo, ikitihanwe cyose kikicisha nyiracyo. Rero dukwiriye kumenya ko amagambo tuvuga, ibyo dusohora mu kanwa kacu, ibyo ururimi rwacu ruvuga kuva mu gitondo na nimugoroba, ibyo byose birandikwa mu ijuru, mu buhanga butibeshya bw'Imana bizasubirwamo. Icya kabiri, ibyo umuntu akora mu rubanza rw'Imana bizagaruka. Muri ubu buzima bwa none dusabwa gutegereza no gukora, ndetse ubunebwe n'uburangare ni icyaha, ariko ibyo dukora nabyo bizaza mu rubanza. Mu rwa kabiri rw'Abakorinto igice cya 5:10 niho bavuze amagambo aravuga ngo, kuko twese dukwiriye kugaragarizwa imbere y'intebe y'imanza ya Kristo, kugira ngo umuntu ahabwe ibikwiriye ibyo yakoze akiri mu mubiri, ari ibyiza cyangwa ibibi. Burya ibyo twakoze byaba ibyiza cyangwa ibibi, ngo mu buhanga bw'Imana butibeshya bizagaruka mu rukiko rw'Imana. Hepfo mu mubwiriza mu gice cya 12:14 niho bongeye kuvuga amagambo, baravuga ngo kuko Imana izazana umurimo wose mu rubanza, n'igihishwe cyose ari cyiza cyangwa ikibi, ibyo byose bizaza mu rubanza. Ibyo uhisha bya bindi ukorera mu rwiherero, bya bindi uzi ngo ntabwo bijya bigaragarira rubanda, ujye umenya ngo bizaza mu rwiherero. Byaba bya bindi byo kugira ngo bene wanyu babeho nabi, ubagambaniye, ubakoreye bibi, ujye umenya ngo mu rwiherero bizaza. Bya byaha ukora wihishe, uri mu cyumba wenyine, uri ahantu runaka se, uri mu kabari wenyine, ujye umenya ngo mu rubanza rw'Imana bizaza. Niba utarabyihannye bizagucisha, bizatuma ucirwaho iteka. Rero niba ushaka kugira ngo nawe were kuzajya mu rubanza rw'Imana, ukwiriye kwihana bigishoboka. Iyo dusomye mu gitabo cy'Abaheburayo igice cyabo cya 4:13, baravuze ngo nta cyaremwe kitagaragara imbere yayo, ahubwo byose bitwikuruwe nk'ibyambaye ubusa mu maso y'izatubaza ibyo twakoze. Byose bijya bitwikururwa nk'ibyambaye ubusa imbere y'Imana, kuko ari izatubaza ibyo twakoze. Niyo mpamvu benshi bakorera ibihembo cyangwa inyungu, abandi ni ugusohoza inshingano, abandi bagakoreshwa n'agakungu,
kugira ngo batagira ngo iki gutinya amaso agahimano se cyangwa kurushanwa. Ibyo byose ntangororano byahesha umuntu imbere y'Imana, kuko ikigira agaciro imbere yayo ni igikorwa gikoranwa urukundo. Nyamara byakungura iki ubikoze n'ubikorewe, ariko imbere y'Imana agaciro k'igikorwa gaterwa n'umutima cyakorana. Ushobora kuba ufite umubosi ukamukorera kujisho, ukamukorera udashaka, ukamukorera kugira ngo wikize amaso azaguhembe, ariko jya umenya ngo niba udakora inshingano ushinzwe imbere y'Imana uzabibazwa. Niba ufite ababyeyi ugomba kubahiriza inshingano nk'uko zisabwa, ntukorere kujisho, kuko nukorera kujisho ntuzashimwa ihaba imbere y'ababyeyi, ndetse no kumara ntuzashimwa kandi ibyo uzabibazwa. Niyo mpamvu mu gitabo kimwe bise Tragedie des siècles page 533 baravuze ngo ntidukirizwa mu itsinda, kwera no kwitanga by'umwe ntibyatwikira imiterere y'undi. Bona nubwo amahanga yose agomba kunyuzwa mu rubanza, Imana izagenzura ibya buri muntu ibyitondeye nk'aho ari we wenyine wari utuye ku isi. Ibyo ukora byose jya umenye ngo ijisho ry'Imana ni wowe riri kureba. Umenye ngo uzacibwa urubanza nk'aho ari we wari utuye ku isi wenyine. Haba mu myambaro, mu mirire, mu magambo, mu cyitegererezo utanga, jya umenya ngo Imana iri kukureba nk'aho ari we uri mu isi wenyine. Kubaza Imana iki si igitangaza? Yita ku byo yaremwe byose, ibigenzurira rimwe, iteganya ibibeshaho buri kintu icyo ari cyo cyose hano muri ino si. Ubwo itagira na kimwe yibagirwa, ubutabera bwayo nta n'umwe buzibagirwa. Niba Imana itagira na kimwe yibagirwa muri ubu buzima, n'ubutabera bw'Imana ntago izigera ireka kuri buri wese ngo imucire urubanza ikurikije ibyo yakoze. Niyo mpamvu muzasoma muri Zaburi igice cyawe cy'ijana 39 ku murongo wa 12 baravuze ngo n'umwijima ntugira icyo uyihisha. Ntago ibyo wakorera mu mwijima wakwibwira ngo uhisha Imana, oya ntibibaho. Ahubwo ibyo ukoze jya umenya ngo haba uri guhesha Imana icyubahiro, waba uri kuyigayisha, byose bizagaruka mu rubanza. Mu rubanza rw'Imana kandi hajya hagaruka ibyo twizera. Ibyo wizera mu rubanza rw'Imana bazabigenzura, bamenye ngo umuntu yizeye akurikije iki. Umuntu asabwa gukorera Imana uko ishaka, ntabwo ayikorera we nk'uko ashaka. Niyo mpamvu ifuti rikomeye muri iyi si y'abemera Imana ni uko abenshi bibwira ko umuntu yakwizera ko ashatse, nyamara Imana ikwemera ubanje kuyemera. Kandi kuyemera ni ukwemera ibyo yavuze. Ntabwo wavuga ko wemera Imana usuzugura amategeko yayo. Ntabwo wavuga ko wemera Imana urya uko ushaka kandi hari uko Imana yategetse kuko abantu barya. Ntabwo wavuga ko wemera Imana unywa uko ushaka kandi Imana yari yarategetse uko abantu bagomba kunywa. Jya umenya ko kugira ngo Imana ikwemere, nawe ugomba kwemera ibyo yavuze. Niyo mpamvu iyo dusomye mu gitabo cya Matayo 7:24 baravuze ngo nuko umuntu wese wumva ayo magambo yanjye akayakomeza abazaba nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare. Mu rubanza rw'Imana imyemerere y'umuntu nayo izagenzurwa. Niba warahisemo ibinejeje kamere yawe, nyamara hari iby'Imana ishaka, bitewe n'imyizerere uguhitamo, ugahitamo aho babyina bitewe n'uko kamere yawe ikunda kubyina, ugahitamo aho bacuranga bitewe n'uko kamere yawe ikunda gucuranga, ugahitamo aho bambara ubusa ntihagire icyo bavuga badashaka gukora ku byaha byawe, jya umenye ngo mu rubanza rw'Imana bizaza. Mu rubanza rw'Imana imyemerere y'umuntu wese izagenzurwa. Abasenga uko bashaka mu rubanza bizaza, abashyigikira ibyaha mu rubanza bizaza, abakunda ibyoroshye gusa jya umenye ngo mu rubanza bizaza, abahindura ibyategetswe n'Imana mu rubanza ibyabo bizasuzumishwa iby'Imana yavuze. Rero dukwiriye kumenya ko byose bizazanwa mu rubanza, ari icyiza ari ikibi byose bizaza mu rubanza. Nta gushidikanya. Muzasoma muri Zefaniya igice cyawo cya 4:4 kugeza ku 6 niho bavuze amagambo aravuze ngo nzarambura ukuboko kwanjye ntera b'i Buyuda n'abatuye Yerusalemu bose, nzaca ibisigaye bya Bali aho hantu n'izina ry'abakemari hamwe n'abatambyi n'abasenga ingoro zabo mu ijuru bari hejuru y'amazu yabo, n'abasenga barahira Uwiteka bakagerekaho mirikomu, n'abasubiye inyuma bakareka gukurikirana Uwiteka, n'abatigeze gushaka Uwiteka habe no kumusenga. Abo bose bazacirwa urubanza hakurikijwe ibyo bakoze. Dukwiriye kumenya ngo
tuzacibwa urubanza hakurikijwe ibyo twakoze. Niba warasengaga ibishushanyo Imana iri mu ijuru yizi, uyirebera mu byaremwe, mu byunyura mu bya buri munsi, jya umenya ngo mu rubanza rw'Imana bizagaruka. Icyitegererezo utanga, haba mu muryango, haba kuri rubanda, haba mu baturanyi, haba muri bene wanyu, jya umenya ngo ibyo byose bizagaruka mu rubanza. Nuko witwara nabyo bizaza mu rubanza. Bitewe n'uko umuntu agizwe n'imiterere, ibyo bajya bita personality, imyitwarire cyangwa ibyo bajya bita mu ndimi z'amahanga comportement, n'imico ibyo bita karakteri, ibyo byose Imana yagennye ko ibi uko ari bitatu urukundo rugomba kubihuriza hamwe rukabisohora. Mu maso hawe, mu migendere yawe, uko wifata imbere y'abakomeye n'aboroheje, uko iyoroshya ugira imbere yabo urusha gukomera, uko wifata, usaba cyangwa usabwa, ubabaye cyangwa unezerewe, ibyo byose bizaza mu rukiko rw'Uwiteka. Haba imigenzereze yawe, imyitwarire, imikorere, jya umenya ngo ibyo byose mu rubanza rw'Imana bizaza. Ubikore wabishaka utabishaka, ariko jya umenya ngo mu rubanza rw'Imana bizaza. Rero ujye wibaza niba uzarusimbuka. Abazarusimbuka muzabisanga mu gitabo cya Zaburi igice cya mbere umurongo wa mbere kugeza ku wa kabiri, ngo ni abantu bameze batya. Ni umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagarire mu nzira y'abanyabyaha, ntiyicare n'abakobanyi, ahubwo amategeko y'Uwiteka akaba ariyo yishimira. Muri Yesaya bongeye kumuvuga mu gice cya 33, umurongo wa 15, baravuze ngo ni umuntu ugendana gukiranuka, akavuga ibitunganye, akagahinda muzivamo gahato, agashwishwuriza impongano bamuha, akipfuka amatwi ngo atumve inama yo kuvusha amaraso, agahumiriza amaso ngo atareba ibibi. Uwo ni uzatura hirengeye, yikingira igihome cyo ku rutare, azahabwa ibyo kurya bimutunga n'amazi yo kunywa ntazayabura. Ngaba abantu bazasimbuka urubanza rw'Imana. N'abantu badaca urubanza ariko bahawe ruswa. N'abantu bakora imirimo yabo bakayubahiriza bazi ko bashaka gushimwa n'Imana n'abantu. N'abantu bagira imyitwarire myiza. N'abantu batanga icyitegererezo cyiza kugira ngo nabo ubwabo bamamaze iby'Imana byere guteshwa agaciro. Abatazarusimbuka bo, nabo hari uko bameze. Ni umuntu w'ikiburaburyo, umuntu w'inkozi y'ibibi, ugendana umunwa ugoreka, akicirana amaso, akavugisha ibirenge, agacisha amarenga intoki ze, agahorana imigambi yo gukora ibibi, akabibinteranya mu bantu. Abantu nk'abo bitinde bitebuke urubanza rw'Imana ruzabageraho. Niyo mpamvu isomye mu gitabo cy'Imigani igice cya 6:12 kugeza ku 15, baravuze ngo nicyo gituma amakuba ye azamutungura, azavunika vuba kandi azatungurwa. Abantu bose badashaka kwerereza iby'Imana, abantu bose bafite icyitegererezo kibi, abantu barya uko bashaka, bakanywa uko bashaka, bagakora uko bashaka, nyamara badakoze nk'uko Imana ishaka, bajye bamenya ngo mu rubanza rw'Imana ibyo byose bizagaruka. Mu rubanza ukubaho k'umuntu kuzitabwaho, kavukire, indemano, uburere bizitabwaho, ubugira neza n'ikinyabupfura bizacukumburwa, imikorere y'impano cyangwa italanto izasuzumwa, imvugo, inama watanze, imyigishirize nabyo bizagenzurwa. Mu gitabo bise Jésus-Christ cyangwa se Uwifuzwa ibihe byose page 580, baravuze ngo ariko ku muntu wese hari umunsi umubera mwiza, ubwo umucyo umurikira inzira ye, hakaba igihe cy'imbabazi agashobora kwiyunga n'Imana. Ariko ubwo buntu bufite iherezo, imbabazi zizakomeza gutambuka kugeza igihe kirekire, nubwo zizaba zititaweho ndetse zanzwe, ariko igihe kiragera ngo zumvikanishe ubuheruka irarika ryazo. Umutima urinangira ku buryo ureka gukomeza kumvira umwuka w'Imana, nuko iryo jwi ryongorera kandi rirarika, rigakomeza kwinginga umunyabyaha, maze imiburo no gucyaha ntibibe bicyumvikana. Iyo umuntu anangiye umutima,
Iyo umuntu agerageje gusuzugura iby'Imana, umwuka wera ajya yigendera, hanyuma uwo muntu nawe akazagira amaherezo mabi. Urubanza rw'Imana byose bizitabwaho. Nicyo gituma no mu rubanza rw'Imana uko wabanye n'abandi nabyo bizitabwaho. Umuntu wese yagenewe gukorera ahantu hatatu. Iyo ari mwiza ahesha Imana icyubahiro, akungura abantu, akagirira abantu akamaro. Iyo ari mubi akoza Imana isoni, akabera abandi umutwaro kandi nawe akiyonona. Nicyo gituma mu rubanza n'imibanire y'umuntu n'abandi nayo izitabwaho. Mu Efeso igice cyabo cya mbere umurongo wa 15 baravuze ngo nicyo gituma nanjye maze kumva uburyo mwizera Mwami Yesu mugakunda bera bose mbashimira Imana. No muri Zaburi Dawidi yaravuze mu gice cya 15 umurongo wa 3 ngo n'umuntu utabeshyesha abandi ururimi rwe ntagirire nabi mugenzi we ntashyushye inkuru y'umuturanyi we. Yesaya nawe yongera kubivuga 33 umurongo wa 15 ngo ugendana gukiranuka akavuga ibitunganye akagahinda muziva mu gahato agashwishwuriza impongano bamuha akipfuka amatwi ngo atumve inama yo kuvusha amaraso agahumuriza amaso ngo atarebe ibibi. Abantu bameze nk'aba nibo mu rubanza rw'Imana bazahabwa agaciro, nibo mu bazabasha gusimbuka urubanza rw'Imana. Ariko igihe cyose ugira imyitwarire mibi, igihe cyose udashaka gukorera Imana nk'uko bikwiriye, nawe ujye umenya ngo mu rubanza rw'Imana ibyo bizakugaruka. Mu gitabo kimwe bise Patriarche et Prophète ku ipaji yaho ya 535 baravuze ngo juha agaciro uko ubana n'abandi, kuko Imana ibyitaho. Igishoro cy'umukire n'ubukire bwe akagira icyamarira abandi, n'umukene igishoro cye n'imbaraga ze no gutunganya kwe, bombi barakeneranye, bagomba kubana neza. Umukire agahemba umukene, umukene nawe akamukorera kandi akamukorera neza. Abakire nibo babayeho imibereho ikenera abakene kuruta uko abakene babayeho imibereho ikenera abakire. Rero niyo mpamvu mu rubanza rw'Imana ibizagenderwaho ni byinshi, ariko nawe ukwiriye kwibaza ngo mbese mu rubanza rw'Imana nge nzasangwa meze nte. Muri Matayo 7:12 baravuze ngo nuko ibyo mushaka ko abantu babagirira byose aba ariko mubibagirira namwe, kuko ariyo mategeko n'ibyahanuwe. Niba dushaka gutunganyirizwa natwe dutunganyiriza abandi. Niba dushaka kubana n'abandi amahoro natwe tubaha amahoro. Niba dushaka kuzarokorwa mu rubanza tumenye ngo imyitwarire yacu, ibikorwa byacu, amagambo yacu niyo azadukiza mu rubanza. Rero mu rubanza rw'Imana no kwitegeka nabyo bizavugwaho. Mu buzima bwa buri munsi umuntu ahora ku rugamba arwana n'ibishuko n'umubiri ndetse na Satani. Ibitero bikunda kunyuraho tutakeka, ahubwo akamenyero kacu kabyakira neza tugatsindwa tutabiteganyije. Ukeneye kwitegeka mu magambo, mu mirire, mu myambarire no mu mikorere yariyo yose, ndetse ntukundire ko umubiri wawe ukugenga nk'uko wowe ubishaka. Ntabwo dukwiriye kwemera ko kamere yacu itegeka imibereho yacu, kuko mu rubanza rw'Imana ibyo byose bizaza. Niyo mpamvu Yobu we yaravuze mu gice cya 7:12 ngo mbese umuntu akiri mu isi ntabafashe igihe mu ntambara, n'iminsi ye si nk'iyukorera ibihembo. Natwe dukwiriye kwibaza ngo mbese niba turi mu isi tukaba dufashe igihe mu ntambara, mu rubanza rw'Imana tuzasubiza iki? Mu rwambere rw'Abakorinto igice cyabo cya 6:19 baravuze ngo mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu n'insengero z'umwuka wera uri muri mwe uwo mufite wavuye ku Mana, kandi ntimuri abanyu mwigenge kuko mwaguzwe amaraso y'igiciro. Nuko rero mutume imibiri yanyu himbaza Imana. Dukwiriye kwemera ko imibiri yacu himbaza Imana niba dushaka kuzagira urubanza rwiza. Mu rubanza rw'Imana byose bizasuzumwa, ari icyiza cyangwa ikibi. Rero natwe dukwiriye kwemera ko ibyo dukora, ibyo tuvuga, icyitegererezo cyacu, ibyo byose bizazanwa mu rubanza. Mu gitabo cy'Uwifuzwa Ibihe Byose paje yaho y'ijana ya 80 baravuze ngo gusohoza umurimo nk'uwo bisaba impagarike y'umubiri wubakitse neza n'imbaraga z'intekerezo n'iz'iby'umwuka.
Umuntu nk'uwo agomba kuba ashoboye gutegeka ipfa rye n'irari rye, akaba ashoboye kwitegeka bihagije ku buryo ingorane zimuzengurutse zimusiga ashikamye nk'urutare cyangwa imisozi yo mu butayu. Niba ugeze aho barira ukwiriye kwitegeka, ugeze aho banywera ukitegeka, ugeze ku myambarire yabuzanijwe ukitegeka, ukamenya ngo byose niba bizaza mu rubanza, nanjye nkwiriye kugenzura ibyo nkora kugira ngo urubanza rwanjye ruzabe rwiza. Rero reka natwe tujye twemerera Imana, twemere Imana igenga imibereho yacu, dutekereze ko urubanza rw'Imana ruzaza, dutekereze ko ibyo dukora, amagambo, ibikorwa, imyifatire, imyambarire, imirire, ibyo byose bizaza mu rubanza mu buhanga bw'Imana butibeshya. Imana izaca urubanza ikurikije ibyo umuntu yakoze. Reka natwe twemere kuzagira urubanza rutaducira ku iteka. Ubwo imanza zatangiye zikaba zarahereye mu bapfuye zikazaza no mu bariho. Reka natwe imitima yacu igendererwe muri aka kanya, duhirimbanire kugira imitima itaturega ikibi, tuzagira amaherezo meza. Twese tubisabirane ngo Imana izabiduhe mu izina rya Yesu. Kategori we nawe ni maze gutungana.